Mwiriwe neza, turabasuje cyane kandi amahoro y'Imana abe kuri mwe mwese. Ibisanzwe rero uyu ni wa mwanya wacu mwiza wahariwe kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye gusubiza umwe mu bakunzi bacu batubajije ngo tuzamugezeho ubusobanuro bw'izina Clinton. Muri iyi video turaza kurebera hamwe inkomoko y'iri zina, turebe ibiriranga, ibyo Clinton akunda, ibyo yanga, ndetse ntitwagenda tutanababwiye mu rukundo uko biba bihagaze. Nk'ibisanzwe rero njye tugiye kubana muri iki kiganiro, ndi Mizero Felix. Wahawe ikaze. Izina Clinton rifite inkomoko mu rurimi rw'icyongereza cya kera, Old English. Rikomoka ku ijambo Clinton, gusobanura umudugudu uri hafi y'ahantu hahanamye nk'imisozi. Iri zina ryamenyekanye cyane cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera abanyapolitiki nka Bill Clinton. Dore rero inkomoko y'izina Clinton. Ururimi rikomoka mu rurimi rw'icyongereza cya kera. Igihugu rikomoka mu Bwongereza. Amagambo yarikomotseho, Clint bisobanura ngo agasozi cyangwa se ahantu hahanamye, naho Ton bisobanura umudugudu cyangwa se agace gatuwe. Ubwo rero wabifatanya bikaba Clinton, bivuze umudugudu wo ku gasozi. Dore rero ibiranga abitwa ba Clinton. Abitwa ba Clinton bakunze kurangwa n'ubwenge n'ubushishozi, ubuyobozi bwiza, kuba inyangamugayo, gutekereza cyane mbere yo gufata icyemezo, kwigirira icyizere no kugira intego. Dore rero ibyo Clinton akunda. Akunda amahoro n'umutekano, kuyobora no kugira ijambo, gufasha abandi, kuganira n'abantu b'abanyabwenge, kugira gahunda no kwiteganyiriza ejo hazaza. Nubwo rero Clinton hari ibyo akunda, gusa hari n'ibyo yanga mu buzima. Yanga akavuyo n'ubusambo, abantu bakora batagira intego, yanga ikinyoma n'uburyarya, gukorwa mu jisho cyangwa gutega ubwoba. Dore rero uko mu rukundo bimeze. Clinton arangwa n'ibi ngibi bikurikira: kuba inyangamugayo no kwizerwa, gushyira imbere urukundo rufite umurongo, kwitanga no kwita ku akunda, kuba hafi y'umukunzi we no kumwubaha, kandi akereka umukunzi we urukundo mu bikorwa. Ni nuko rero dusoje, ari nako tugushimira cyane wowe twari kumwe. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Mizero Felix. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, Imana ibarinde. Bye.